dukora transport dukora Kigali Gicumbi Kigali Gatuna na Gicumbi base Musanze kuva company yacu yatangira gukora twarakoranaga maze igihe dukoranye imyaka itanu ni banke bya bindi tuvuze tuvuga ngo ufite ni banki idatera stress urumva igitekerezo ubahaye baracyumva kandi bakakikugiramo inama bakakigufashamo uruhare rwa Banki Populaire mu iterambere ryacu ni runini cyane kubera ko twatangije kampani dufite imodoka esheshatu nizo rura yasabaga kugira ngo ubone lisansi yo gukora transport nyuma yaho haje irindi tegeko ry'uko imodoka zigomba kwiyongera zikaba 20 kugira ngo barunuvere lisansi icyo gihe Banki Populaire yo yabidufashijemo itugurira izindi modoka kugira ngo tuzuze za modoka zikenewe nuko twakomeje dukorana izimaze gukura bakazisimbura baduha ideni nyine ryo kugura izindi Banki Populaire twakoranye neza kugeza kuri uyu munsi ubutumwa naho abandi bantu kugira ngo babe bakorana na Banki Populaire ndabahamiriza ko Banki Populaire ni inyangamugayo kandi irakora nicyo nababwira ni ukuyigana nibyo nabwira rero umuntu wese ukeneye kugana banki ko yagana Banki Populaire ko twakoranye neza